ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Mbaga muri aha ndabasuhuje, mumfashe dutumire ahahise ya minsi abenshi barize ku bwabo bakuze twabuze. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Ko numvise byinshi muri uyu mwaka, nkabona mbyiruka muri iyi myaka, nkasobanuza ibyo byose muri uyu mwaka, nkabura ingenzi ndangamiye, mvuga iki ndeka iki mbaze nde. Ndakuze aha mfite umucuko, nkabona agacu gacurira umwezi, mu muco wacu nta gicumuro, nciye akabogi ngo nashishoje katihigama. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Numva iminsi iransize, imbeho intaha mu mbavu, intimba impinduranya umubiri wose, mpinduka impehe mbura giheka. Muri mata nuko byagenze. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Ntera ubwo nterwa kumiro, nibyo mbonye nkiri muto, abenshi basambanywa ku gahato, abana, abakecuru. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Ko mbonye amahano yimikwa, ibibondo bigahondwa ibibando, izimano ryacu rikagirwa ibyondo, izina ryacu twahoranye mu mateka, iry'ubunyarwanda rigirwa umwanda, ishyano nuko ryaguye. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Aho nicaye nicuza akadutse, umuco wacu ucibwamo ibice, na hamwe twicaraga mu gacaca hacitsemo uduce ibihumbi, amacenga aza gucurwa impundu. Ko mbonye ubujiji butujujubya, injujuke zijundika umujinya, rya jwi ryanjye mbakajibwe, ishyano ritugwaho ubwo ahazaza heza haba inzozi. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Mana y'u Rwanda, ko mbona mpomba, mbura abambuzaga guhomba, nkabona amaraso akomeza atemba, nkabona ibibondo bibuzwa gutamba, nta wahisemo uko azavuka. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Ayiga mana amara akagahinda, indindi ibyo mbonye aho mu mihanda, aya mahanga azana guhanda, imihora amashoka bishize mu nganda, nkumva imigambi aho mu batezi. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Mbega Kigali g'abamarindi, amafirimbi ari uruhuri, ihuriro ari uguhumbahumba, mbega amarira n'amaganya mana. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Mbega Nyabisindu na Bisesero, mbega Nyamagabe na Nyange, mbega Mibirizi na Nyamata, mbega Musasa na Rutsiro, mbega ukuntu amayira yose yuzuye amaraso. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Narajwe inkera mbwirwa inkuru, zina muntu riba inyamaswa, isara insogota umubiri wose, imbeho impombanya igihimba. ESE IGENO RYACU RYAR'IRI. Iminsi 100 yuzuye, numva inkuru imaze agahinda, ngo za nkotanyi zaje ziratabaye mu masegonda, numva umunezero ntisendere. Bityo iyo nihishe mu bigunda, ntera ubwo ntangira kwidunda, ntizikiza bose nta n'ugunda, abo zibonye zitaduhinda, kubw'umuco wazo nta macakubiri. Shenge zikomeza kuturinda, ariko zigenana ya gahunda yo guharanira ubunyarwanda, kwamamara ntibyatugoye. Ibyo bibishya ku banyarwanda, ishyari n'ishyano bishyirwa ishyanga, mu mashuri uburezi ni kuri bose, umugore w'u Rwanda ahabwa ijambo, n'utatuza abaza amahanga. Noneho IGENO RYACU RYAR'IRI. Ndabona igicu cyeyutse, ndabona umwezi utamye hose, ubu amatama aratemba itoto, nibyo IGENO RYACU RYAR'IRI. Umutekano dusagurira amahanga, isuku iwacu n'isesa abayore, ubumenyi ngiro ni kuri bose, icyerekeza imihigo turahiga, nibyo IGENO RYACU RYAR'IRI. Byatumye nongera kuba umuntu, bw'abatubyaye bakanatwonsa, bafite indangagaciro z'ingenzi, ubu u Rwanda rufite amahoro, nibyo IGENO RYACU RYAR'IRI.